mutima bari hano harabahari barabizi rero ko uyu munsi ari umwihariko umutima wa Yezu ugaba inema n'ingabire ku bantu bose. Ariko n'umunsi nanone twongera kwakiramo ingabire yo kubohoka. Ingabire yo kubohoka. Kubohoka ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ko Imana irabibona ko mu mateka yacu, mu buzima bwacu, buri muntu wese afite ahantu yifuza kugera atagera, ibintu yifuza kugeraho atageraho, uburyo yifuza kuba ariho akabona atari byo. Imana rero kubera ko izi umugambi wayo, ikaba iri mu rukundo rwayo, yiyemeza y'ubwayo gutabara umuntu. Hanyuma kugira ngo rero ibyo byose tubigereho, hari uburyo bumwe na bumwe budufasha. Ubwo buryo bwo kubohoka bukatujyana mu butayu. Muzi ko mu butayu mu Ivanjili ya Luka umutwe wa 4 no mu Ivanjili ya Matayo umutwe wa 4 batubwira ko Yezu yagiye mu butayu ahamara iminsi ngahe 40 asenga, atarya, atanywa, kugira ngo atsinde sekibi. Hari abakristo bazi ko urugamba rwo gutsinda sekibi no kuvuga ngo mvi ruhande shitani, akirira, akidamararira, akinywera, akikorera ibyo ashaka, atazi ko ubuzima bwe bwatumye Yezu we ari Imana, we Yezu yari Imana, sibyo? Ariko kugira ngo atsinde ikibi yarahagurutse, aritarura, ajya mu butayu ahamara iminsi 40. Undi muntu wagiye mu butayu akamara iminsi 40 ngo yakire umugambi w'Imana ni Musa. Musa yazamutse umusozi wa Sinayi, aragenda marayo igihe, arazimiza, abantu baramushaka baramubura, ariko yaje kumanukana isezerano ry'Imana, y'amategeko 10 y'Imana. Nukuvuga ngo iyo uje mu butayu ugomba kugira ikintu utahana kidasanzwe ku bandi bantu batagiyeyo. Ibyo rero tugiye kwinjira mu isengesho ryo gushengerera. Isengesho ryo gushengerera ku bakristo baza hano mu by'Imana bazi neza ko muri iyi chapeli y'urugo rwa Roho Mutagatifu hari ishengerera rihoraho. Irihoraho ni ukuvuga amasaha 24 kuri 24 ijoro n'amanywa. Abakristo bafite inyota y'Imana baraza, bamwe bagafata nijoro, abandi bagafata ku manywa, abandi bakaza nyuma y'akazi, abandi bagaza muri weekend, ariko turifuza ko uyu mwaka uzashira tumaze kubona abakristo noneho babyiyemeje, yiyemeje gutanga mu buzima bwe icyo twise isaha ya Yezu. Buriya mu Ivanjili zose uko arenye, Yezu ari muri Getsimani yabwiye abigishwa be ngo ni mube maso kandi musenge kugira ngo mutaza kugwa mu gishuko. Aravuga ngo umubiri urashyanuka, kamere ya muntu. Muzi ko muri kamere ya muntu turashyanuka buri gihe. Uravuga uti niyemeje gukundana, niyemeje kwemera, niyemeje kujya nsenga, warangiza ukabisigaho wari wicaye. Nyuma y'akanya gato wumva gubyemeye, ariko kamere irashyanuka, ariko umubiri ukagira intege nke. Ejo ukakubitana n'ibizazane bya bintu wari wiyemeje gukora, ukajya kubona ukabona birakunaniye. Ariko ngiye kubabwira ni hehe mushobora gushorera imizi ku buryo ushobora gusanga ubuzima bwanyu. Murareba uru rurabo, murarubona? Uru rurabo ni mu gihe cy'impeshyi. Uru rurabo rurakomeza, ni ururabo ruteyemo. Murabona ko nubwo ari mu mpeshyi ariko rurimo rurazana indabo. Turi kumwe? Kubera iki? Kubera iki? Kubera ko ruvomererwa. Kubera iki nanone? Kubera iki nanone? Kubera ko barwitaho, kubera ifumbire. Kubera iki nanone? Kubera imizi. Kubera iki nanone? Nibyo ibyo muvuze byose nibyo,
ariko ibyo uru rurabo rurabigeraho kubera aho rugize rute, aho ruteye. Na buri mukristo wese agomba kugira ahantu ashoreye iki, imizi y'ukwemera kwe. Aho uteye hatuma urabirana, cyangwa se aho uteye hagatuma uhora utohagiye. Murabyumva abakristo bavandimwe? Si ukubera izuba, iri zuba rirashobora kuva, izuba twagereranya n'ibigeragezo. Si ukubera amagorwa cyangwa ibibazo by'ubuzima bigomba gutuma umukristo ahinduka, akiyahura, akiyanga, akangana. Ni ukubera ko aho ushoreye imizi ubuzima bwawe buba bugize gute, buba bubuze ikibugaburira. Isengesho ryo gushengerera ni isengesho umukristo wese ashoreramo imizi y'ukwemera agahora atohagiye. Murabyumva? Iyo dusomye, ngiye gusoma mu mabaruwa mu ivanjiri zinyuranye, mubone ko mbere na mbere Yezu yigishije abigishwa be gusenga. Mu ivanjiri ya Luka umutwe wa 10 umurongo wa 42, Yezu yagiye kwa Mariya na Marita. Murabyumva? Hanyuma ahageze, ariko Marita aramuzimanira, azana ibyo kurya, ajya guhihibikana. Mariya we yicara iruhande rwa Yezu aramushengerera, aramwitegereza gusa. Hari abantu batazi ko Yezu akeneye ko akubona wicaye ukamubwira ngo Yezu ndi hano kubera wowe, ibindi bisigaye n'ibyawe. Nagira ngo mbabwire rero ko ni icyo ngicyo ngo Yezu yabwiye Marita. Marita abwira Yezu ngo mwigisha, ntacyo bikubwiye kubona murumuna wanjye amparira imirimo yose? Mubwira aza mfashe. Ariko Nyagasani aramusubiza ati, Marita, Marita, uhagaritse umutima kandi urahihibikanywa na byinshi, nyamara ibyangombwa ni bike, ndetse ni kimwe gusa. Mariya rero yahisemo umugabane mwiza udateze kuzamwamburwa. Ngo gushengerera ni umugabane mwiza, kandi ushengerera uwo mugabane ntateze kuwamburwa. Ntabwo ushobora, kubera ko iyo uri kumwe n'Imana n'ibindi byose mu buzima birashoboka. Ikindi nagira ngo mbereke mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 4 umurongo wa 10, umutwe wa 4 umurongo wa 10, igihe Sekibi gerageza Yezu, yaramubwiye, yamuteje ibigeragezo binyuranye, irangije iramubwira ngo, icyanyuma iramubwira ngo pfuka mundamye, biriya bintu byose ndagira nte, ndabiguha. Murabizi ko twese abakristo, twese mu nyoko muntu tubaho dushaka ibintu, siko bise? Ibintu nibyo biteranya abantu, ibintu nibyo bituma abantu bangana, ibintu nibyo bituma abantu bahemukirana, ibintu nibyo abantu bashingiraho umubano wabo, ibintu nibyo bituma abantu bahihibikana amanywa nijoro. Ariko nagira ngo mbabaze, muri mwe sigiye mwahereye mubishaka? Mfashe wenda ukuze kuruta abandi muri mwe, ninde wabibonye? Nigeze mubona umuntu uhagarara hari agatanga ubuhamya ati, ngewe ibintu narabibonye, ubu umutima wanjye uratuje? Haruhari? N'abaherwe bakomeye ku isi ba Bill Gates bavuga n'abandi, uko ageze kuri byinshi niko ahihibikana kurushaho. Mwumvise rero ko umugabane mwiza udateze kwamburwa, umugabane udateze kwamburwa, kuko ibintu byo biragushirana. Turi kumwe? Niyo ubifite urapfa ntibiguherekeza, siko bimeze? Ntibagushyingura muri metero 1 cyangwa 2. Niyo bashyiramo amakaro, niyo bateramo parufe, niyo bakubakamo inzu bagashyiramo urumuri ruzajya rucana, ariko ntuzarubona. Turi kumwe?
ariko ikituma Yezu avuga ngo hari umugabane mwiza Mariya afite atazamburwa, ni ukuvuga ko uwo mugabane uzamuherekeza no mu gupfa kwe, uzamuherekeza no mu burwayi bwe, uzamuherekeza no mu ngorane ze. Uwo mugabane ngo ni uwo kwicarana nande na Yezu. Bakristo bavandimwe, ninde muri mwe, niba muri mwe mutaragira umwanya wo kwicarana na Yezu ngo mumarane nibura nk'isaha, uwo mugabane murahihibikanywa na byinshi, murahihibikanywa na byinshi, kandi ngo iby'ingenzi ni bike cyane. Turi kumwe? Mumenye ko Yezu yabwiye Mariya, aramubwira ngo, ahangaha Yezu yabwiye Shitani, arayibwira ngo muri Matayo umutwe wa 4 umurongo wa 10, uzaramye Nyagasani Imana yawe. Tu adoreras le Seigneur ton Dieu. Uzashengerera Nyagasani wa Imana yawe. Nukuvuga ko Yezu yatsindishaga iki? Shitani icyatumye ayitsindisha aho ngaho ngo wineza biriya bintu, ndabishaka ndabikeneye, ariko sibyo nshyizeho iki umutima wanjye. Turi kumwe? Bakristo bavandimwe, murebe ibikomere mutwaye kubera ibintu, kubera amasambu, kubera inzangano, kubera ibi amacakubiri mu miryango. Murebe ibintu birayobya mu hagati y'abashakanye, barimo baricana, abana n'ababyeyi barimo bararyana kubera ko badashengerera. Udashengerera wese se kibimuteza ibindi bibazo byose. Urabyumva? Yarangiza akagira ate ngo umwana yagize gutya, aragenda ata igiceri cy'10 bari bamuhaye ngo ajye kugura bombo. Aragenda ararangara aragita. Noneho arangije akomye agatima aragishaka, arakibura. Umwana mutoya ararira, arahagarara aho ararira, atekereza bombo yatariye. Noneho haza umuntu w'umubyeyi aramwitegereza ati, wa mwana we wite urarizwa n'iki? Umwana ati, nabuze igiceri cyanjye. Ararira cyane. Umubyeyi ati, ni igiceri cyangahe cy'10? Murabyumva? Noneho amuhereza 100, muhereza igiceri cy'100. Numva ko yikubye 10. None akimuhaye, umwana arareba abona ni 100. Ariko aho kugira ngo yishime, ahubwo arongera ararira cyane. Ati, so mwana we bite byawe urarizwa n'iki kandi? Ati, ubuse ntababaye 110. Urabyumva? Ubu ko murumva? Nimwibaze namwe umwana w'imyaka 5 ukiri wumva, nimurebe inyoko muntu ukuntu tumeze. Burya tubyara icyo natwe tugize dute. Nudashengerera Imana n'umwana wawe, nuhora utwitira umwana ku irari ry'ibintu, uko ugenda uhinga ukurura umurima wa mugenzi wawe, ureka ngo nawe uko ugenda wambura urara mu myaka y'abandi, uko ugenda ugira gute n'ibindi, uburyo umwana wonsa aratangira nawe nibyo azavukana. Ariko Yezu uvuga ibyo yashengereye akiri mu nda yande ya Bikira Mariya, kubera ko mu byamubagaho byose Bikira Mariya yaravugaga ngo inyagasani wenyine niwe niringiye. Yaratuzaga agashengerera, bityo bituma n'umwana atwite agira ate, avuka ashengerera. Yohana akiri mu nda ya nyina bavuga ko yashengereye Yezu igihe Bikira Mariya aramukanya nande na Elizabeti. Deja barumvikana. Yohani yumva Yezu. Murabyumva? Aramwumva. Ku buryo byatumye igihe Yohani atangiye kujya kwigisha mu butayu, yagiye gutungwa n'ubuki bw'ubuhura, yambaye umwenda w'uruhu, nta bintu yifuzaga,
nta bantu yari akeneye ko aribo bamuha icyubahiro, yari abere yumvaga wa Yezu bahuye agize ate amuhagije. Murabyumva? Nimurebe ikintu kizaguhaza ni igiki. Ubu ngubu ushobora kureba abantu bari hano benshi ukabona inzara yabo. Buryo umuntu areba ukurora abona inzara ufite. Iyo umuntu yumvise uko uvuga amenya iki intimba ugize ute ufite. Iyo umuntu arebye ukusa amenya iki kuri hehe ku mutima. Iyo umuntu arebye ukugenda, bari umugore wacyuwe n'abandi bagabo, none uwo mugabo bandi baramukubise, ndeba abagabo ntafukane kumana. Abagabo bari aho bari bagiye mu isoko mu Ruhango, baramukanya uriya mugore, bamuvuze sinzi amasaha ngahe, buriya ntabarurira. Umwatireka dati waruzi n'ibindi, dore uko byagenze, dore uko bamukubise, dore aho bamufatiye, dore ibyo bamukoreye byamfurambi. Ibyo bintu bipfuye amaso, ibyo bintu by'ibishenzi mwirirwa muvuga, ibyo bitutsi. Muzumva umunyarwanda ukuntu atukana. Mwe mwari mwibaza birya bitutsi bikwereka umuntu atuka undi, wakagira utyawe, wakaburyawe, nagira nte ni ikikwereka roho igize ite. Ikintu ushengerera urashyira ugasa nacyo. Mushengerera roho mbi. Niyo mpamvu imitima y'abantu yabaye mibi. Se kibi iyo ushengerera roho w'Imana, umutima wawe uzamo iki? Imana. Njyewe nagira ngo mbabwire rero ubwo buhamya ntabwo ari ubuhamya bwanjye, n'ubuhamya butangwa icyo gihe kubera ko abantu barazaga. Icyo nabwiye padiri mbere ya byose, nicyo namenye mpura na Yezu cya mbere. Mbatizwa njyewe nabatijwe nkuze, sinagize amahirwe yo kubatizwa ndi muto, ariko igihe nabatirijwe ndabishimira Imana. Nabatijwe nkuze, ariko igihe nahawe Ukaristiya ya mbere narabyiteguye, nashakaga Yezu, kandi naramubwiye Yezu, ni ntakubona uzaba utariho. Ntabwo ngushatse, ntabwo nkwihaye ngukinisha, nawe uzanyiyereke udakina. Noneho rero nakira Yezu, kandi n'uyu munsi ndabimwibutsa iyo ngiye guhazwa. Burya abakristo batangira gushengerera iyo bari mu gitambo cya misa, cyane cyane mu gihe cyo kumva ijambo ry'Imana, mu gihe cyo gutura, no mu gihe cya consécration. Niho Yezu atangira kugusura, niho Yezu atangira kukwiyereka mu gihe cyo guhazwa. Kwa kundi abakristo bitwara bagiye guhura kwakira Yezu. Rero nabwiye Yezu icyo gihe, ndamubwira ngo Yezu, uranyihaye, umpaye ubuzima bwawe, nanjye nguhaye ubwanjye. Niba uje mu buzima bwanjye bwari ubwanjye, ukaba umpaye ubwawe, nanjye nkaba nguhaye ubwawe, ubwo ubuzima bwawe ubumpayeho impano, nanjye ubuzima bwanjye ndabuguhaye ko impano ubuha abandi. Yezu uranyihaye, nanjye mpa abandi. Nuko natangiye kogeza ubutumwa. Umukristo utarahura na Yezu ahora yireba we ku giti cye, ibyanjye, ibibazo byanjye, abana banjye, imbwa zanjye, ihene zanjye, inkoko yanjye, yaturaze bubira, andi atataba amahuri, ukagendana amahuri, inkoko iraramburura, imbwa igira ite, imbwa dore ntiyabwegetse, n'ibindi byinshi cyane. Ibyo bintu mubamo n'ibiki bakristo bavandimwe? Ni ryari uzasanga umukristo ari umuhamya w'inkuru nziza, témoin de la bonne nouvelle? Muri abahamya b'inkuru zihe? Muri abahamya bizihe nkuru? Bishoboka bite ko dushobora guhabwa Yezu akaza mu buzima bwacu, ukazabura agasamusamo? Agasamusamo muzi icyo ari cyo? Bajya bavuga ngo uwanyweye ngo umwumvaho agasamusamo k'inzoga yagize ate, urakumva yaba yahazeho, ukagira gute akagusangiza mutanasangiye, niyo yaba acecetse.
hari n'abazinywa zikajya zitumuka no mu myenda yambaye, ukabyumva ko n'imyenda yabaye inzoga, n'ibiki byose ahantu hose zabaye zo. Ibyo se si ibintu mubona se? Ariko kubera iki umukristo utari yakumva agasamusamu ka Yesu ageze ate yatwaye? Ni ukuvuga ko bakristo icyo mbona cya mbere ni uko ntabwo muratwarwa. Gutwarwa murabyumva? Abantu bashobora kujya kureba amasiganwa y'amagare bagatwarwa, abantu bashobora kureba amapira imipira bagatwarwa, abantu bashobora kureba ibiki amafilime bagatwarwa, ariko abantu ntabwo bari bajya bajya imbere ya Yesu ngo batwarwe, bibagirwa isi. Niyo uhicaye uba urimo wishimagura, wagira ngo ibitakuryaga biraduka, ukishima, ukahindura intebe, ugahaguruka, ukavuga ishapure ntuyirangize, ugafata ibitabo, ukagira ngo birya ni kukikwere. Buriya rero birya bintu bikuzengurutse ujye uvuga utu ni twarohomba imwaka twawe, uti narashize. Buriya ujye umenya ngo utwo tuntu twose dutuma urangara, dutuma udatuje, murabyumva? Utwo tuntu twose ni wa roho wakubibyemo ubumara, ku buryo iyo wicaranye n'Imana ntabwo bugize ute, ntabwo ushobora gutuza. Turi kumwe? Mutagatifu Dominiko Savio yari umwana muto yagize iyo mpano yo gushengerera, yari afite imyaka 7. Ako kana kajyaga kajya imbere ya Yesu kagatwarwa kakibagirwa ibindi bisigaye. Kubera uwo Yesu kakundaga, yaranditse aravuga ati nzahitamo gupfaho gukora icyaha. Ikikwereka ko abakristo batagishengerera nta ntego y'ubuzima bagira. Mukristo uri hano, fata intego y'ubukristo bwawe. Niba uje muri ubu butayu, niba uje warabaye wa Kristo, niba wariyemeje gusenga, fata intego y'iki y'ubuzima. Uravuga uti nimva hano ntatahanye Yesu simpava. N'urugero, sinkurekura. Muri buka Yakobo mu gitabo cy'intangiriro, Yakobo ngo yakiranye n'umumarayika, barakirana. Yakobo yagiraga umuhate, ariko umuhate we ukashyirwa ugeze ku cyo yagiraga ate ashaka. Abantu rero b'iki gihe bacika intege vuba, ngo reka nze ngende ndebe ngo nibitagira icyo bitanga ngo ndahita mbivamo. Wingaze nguriya muntu ngo igihe nihanganiye ngo ubu ndabirambiwe, ngubu ngo ntacyo ntakoze. Wakoze ikize? Wari wagera he? Nimurekure ibyo byifuzo bya kamere. Ibyo byose nibikwereka ko muntu w'iki gihe aracyari mubisi. Isengesho ryo gushengerera riragute kugashya ugahwana, bakakwara urutari umujugwe cyangwa ikijindiri. Urashya, umuriro wa Roho Mutagatifu ugira ute? Uragutwika, ukakwambura kamere. Umuntu yajya ahura nawe akagutuka, ukamureba, ukamwenyura, ukavuga uti Yezu umuhe umugisha. Akavuga ngo kandi agatsinda baragituka ntigisubize, akongera akagutuka. Ati ntabwo kubera iki ntacyo ukoze, kubera ko yashakaga ko nawe ufatwa n'ikimurimwo, ariko agasanga muri wowe hari iki? Hari umwuka muziranenge, mwuka w'Imana. Yarangiza ati kubera ko adasubiza uriya muntu ni igicucu. Ati uri n'igicucu, ntacyo uzi, ntacyo bitwaye. Ejo akabona ufite amahoro, ejo akabona urakora, ejo akabona ufite mutuzo, ejo ariko disi nibe nawe. Ejo bundi akagaruka ati nibe nawe, wowe ubigenza ute? Nagira ngo ngarutse kuri ubwo buhamya mbereka isengesho ryo gushengerera. Muri icyo gihe ndababwiza ukuri ibyo ngewe nabayeho kandi ndabihamya. Naragiye gushengerera, ndagenda mbwira Yezu, mfukama imbere ya tabernakuro, mbwira Yezu nti Yezu, aba bantu barahunze baje mu ngoro yawe. Yezu niba uri hano uri muzima, kandi ukaba ari wowe dushengerera, kandi akaba ari wowe ukiza abarwayi, kandi akaba ari wowe nyiri impuhwe, kandi akaba ari wowe nyir'ukuri. Umuntu wese ava ku Mana, hesha izina ryawe ikuzo, ntihagire umuntu upfira muri iyi kiliziya.
ndagenda numva uwo mbwiye agize ate aranyumvi, ndangije ndatuza ndavuga ngo Yesu, ibyanjye nkora nibi, ibisigaye ni ibyande n'ibyawe. Ndagenda mbwira padiri twabanaga, Padisani, ndamubwira ni padi, abantu tubakire. Ati Yesu nikakubwiye? Ni arabimbwiye. Turabakira. Iminsi mike yishize ibitero bitangira kuzari byinshi bagaba ibitero, kandi abaduteraga n'abandi bakirisitu, umukirisitu utera undi. Ariko buri munsi tukagira umwanya wo kujya mu kiliziya kugira gute, nkagenda mu kiliziya ngongera ngapfukama imbere ya Yesu. Yesu, ndakubwiye, ni wowe, niba utabikoze bya bindi izina ryawe uzaba wivuguruje, kandi abantu bazagira ngo ndi umubeshyi. None wakoze ukerekana ko icyo dupfana nk'abanyarwanda iruta ibyo turimo tugira dute dupfa. Kubera ko abantu bamwe babwiraga abandi ngo Imana yabatanze. Iyo umuntu yatashywe na roho mbi, ibintu byose abyitirira iki? Imana. Ngo buriya n'Imana yabikoze. Nyamara ntumenye ko Sekibi yahagurutse ngo ahubwo mufate ingamba zo kugira gute kuyirwanya. Nuko abakristo barinda bahinduka bagata umuco w'inyobokamana, ngo narakomeretse, ngo sinzongera gusubira mu kiliziya, ngo sinzongera gusenga, ngo runaka yarankomerekeje, sinzongera imigambi myiza wari warafashe ukayirekura, shitani gahita yishimiti. Nuko naho nashakaga kwerekana ko ntacyo uvuze. Mushengerere imbaraga z'ukwemera zizavuguruza. Murabyumva? Umwijima wa Sekibi. Ako kanya nakoze twarasenze. Hanyuma umunsi umwe igitero kiraza gikomeye simusika, kirimo abantu benshi. Basanga turi mu kiliziya. None wa padiri agira imbaraga arirukanka ajya imbere yabo arababwira ati ntimushobora kwica aba bantu, n'abana b'Imana n'abavandimwe bacu. Bafata imbunda bagiye kumurasa, agira imbaraga arazifata arazijugunya hariya. Anyura hagati yabo arirukanka aza mu kiliziya. Ngewe nari ndi mu kiliziya, nabonaga abantu turaho, twari muri aho imbere y'isakramento, muri imbere ya tabernakuru, mu isaha y'impuhwe z'Imana. Murabyumva? Hari ku itariki ya 15. Hanyuma ako kanya ngiye kubona mbona noneho padiri arafungura kiliziya. Ni nkaho avuze ngo Yezu ibisigaye ni iki? N'ibyawe. Ahita agenda ajya imbere ya kiliziya, imbere ya tabernakuro, ararambarara hasi, araryama yubika umutwe hasi, nk'umubyeyi uvuga ati birarangiye, simbone ibibera hano, cyangwa nimpfa nanjye mpfira imbere ya Yesu. Noneho abantu bari aho twari kumwe bose noneho mbona padiri icyo gihe niwe nashoboraga kubaza ngo tubigenze dute. Padiri yari ni nkaho avuze ngo buriya mu buzima hari ahantu uzagera nta muntu n'umwe uzagukemurira ikibazo, ndakurahiye. Si umugabo wawe ufite igisubizo cy'ubuzima bwawe, uremwa ntabwo yari ahari. Si umubyeyi wawe ufite igisubizo cy'ubuzima bwawe, igihe agusama nawe ntiyarahabizi, nawe yaraguhawe, ntabwo ari we wakuremye. Si inshuti, si umwanzi uguhigira, si ikintu na kimwe kuri iyi si. Nta muntu n'umwe, nta muperezida n'umwe, nta muyobozi n'umwe, nta mbaraga na hari aho uzagera ubuzima bwawe bukakubwira ngo ntabwo ari njye muremyi wawe. Niba udashengerera uzajya hehe? Uzirukira hehe? Uzajye ku bapfumu, nabo barapfa bagahita. Uzagenda ukora ibindi byose, byaha byose bishoboka, uzageraho ubone ko ntacyo byakemuye. Ako kanya numva mbaza Yezu, nirahindukira ndeba wa Yezu nabwiye igihe byose byatangiraga. Ndahindukira ndamubwira ngo Yezu, ubu ari wowe wakora iki? Kubera ko Yezu niwe nyirabantu, Yezu niwe nyir'ubuzima. Manu muri hano mwese murabe,
Yezu afite igisubizo cy'ubuzima bwanyu. Njyewe sinzi uko bizagenda mu mateka yawe. Njyewe sinfite byinshi Imana izampura umuri naruguha. Ibyo Imana izambwiriza nabikubwira, ariko ibyizivugira y'ubwayo ntizabimbwira, izabikwibwirira. Ibyo izikorera y'ubwayo izabyikorera. Mubohoke ku bantu, mubohoke ku bintu, mwibohokeho, mureke kwigira ibigirwamana, mureke kugira abagirwamana abantu n'ibintu. Mushengerere Nyagasani, uzaramye Nyagasani Imana yawe wenyine, azaba ari we wenyine ugira ute ukorera. Matayo umutwe wa 4:10. Ako kanya mbashije Yezu ngo, Yezu ko hari urakora iki? Numva mu mutima wanjye, kubera ko nari narekuye abantu, nari nirekuye, narebaga Yezu nta muryarya, numva kajwi karazamutse mu mutima ngo singiza Imana. Mita ntera indirimbo, nyensanze umwami jabiro mu ngoro. None turaririmba, n'abaraho rero bararirimba, twese dutangira kwicinyira iki akadiho, turabyina twibagi inyuma yacu. Nubwo twabyinaga abana abafite imihoro, abafite imbunda, abafite impiri, abafite amabuye, buri wese Sekibi yari ihagaze aho nayo n'intwaro zayo. Ariko Sekibi ishobora kuguhiga ikakubura. Iyo wageze muri Yezu ntihagera, ndabarahiye. Haleluya. Impamvu ibabona nuko muracyabungera kuri iyi si, muri abantu batagira aho bava naho bajya. Ntimuzi iyo muva niyo, ntimuzi ibyo murimo, ntimuzi impamvu ibakoresha ibyo mukora. Igihe mutaragarukira Imana, muzabona ko ibintu byose bishira. Byabaye iki? Ako kanya ko gusingiza Imana, turasingiza, twese turasingiza, twese turabyina. Abantu baje kutwica, kandi nagira ngo mbabwire ngo bari batugose barenga nka 200, kuko bari baje buzuye imodoka 5. Murabyumva? Bafite intwaro, bari babyiteguye. Basanga twebwe nta ntwaro dufite, uwo dufite arinde hari Yezu. Beba Kristo mutagira Yezu, igihe byose muzabashirana, muzakoresha iki? Muzagira mute? Uzirukira umwana w'umuntu, uzashakira igisubizo mu bantu. Umuntu aguha icyo afite, ejo akakurambirwa, ejo akakwiyaka. Uzareba umuntu kuzaka kurya umutima, ndagukunda, nzagupfira, nzakurigata mu birenge, nzajya ngukuburira, nkogoshe umusatsi. Ye baba we, no kukagenda rero ugatwarwa wese, ejo yamara kuguhindura ikimoteri, ukajya uca hariya ati sinzongere no kukubona, mukangana. None se bigende bite? Umuntu niko ameze. Uzaramye Nyagasani Imana yawe, azaba ariyo yonyine ugira ute ukorera. Matayo umutwe wa 4:10. Ako kanya dusingiza, turatwarwa. Nagira Roho w'Imana yagize ate, yaramanutse. Iyo usenga nta buryarya, Imana irakwiyereka. Murabyumva? Nimukure mu munwa wanyu no mu biteye cya kintu gihora kivuga ngo sinafashijwe. Ngo ese wafashijwe? Mukunda kujya gusenga ngo wafashijwe. Urafashwa nande se? Urafashwa nande? Ni umutima wawe ni uhura n'Imana. Ako kanya rero nagira ngo babwire ngo habaye iki? Habaye igitangaza cy'Imana. Ba bantu batangira muri nyuma y'iyo ndirimbo irangiye, mu gihe tuyiririmba, ba bantu batangira gusubiranamo. Bamwe bati turase, abandi bati nurasa nanjye ndakurasa, abandi bati tutangira akazi, barimo baraturindagiza. Abandi ukumva ngo reba ukuntu batwawe we, bikaba gutyo. Bajya muri ibyo, imbaraga zirabura. Noneho birangiye, Roho Mutagatifu ashyira mu mutima wanjye isengesho ryo gusabira abo bantu. Ndahindukira ndabareba, Nyagasani Yezu ndagusingiriza aba bavandimwe bacu baje kugushengerera kuri iyi saha hamwe natwe.
none reba ukuntu ari beza, kandi nabonaga ari beza. Ni ukuri kw'Imana simbabeshye, bari bafite ubwiza ntarababonana abandi bantu, kubera ko uwo munsi narebanaga amaso avuye mu ijoro. Nabonaga abantu uko Imana yagize ite. Ntabwo narebye ibirwanisho bafite, ntabyo nabonaga ari abavandimwe. Aho Roho Mutagatifu yageze ubona icyo upfana n'undi, ndetse wa wundi wakwangaga akaba ari wowe umuha urukundo, cya kindi cyari cyarananiranye akaba ari wowe ujya wiyemeza kwitanga, ahasigaye ukabona ikuzo ry'Imana. Maze gusingiza Imana, ntera indi ndirimbo ya kabiri. Mu wundi mwanya barakomeza noneho batari ko batangira gusakuza cyane bati runaka ni wowe wananiwe gutanga oda yo kugira ngo dukore akazi. Mu gihe bakiri muri ibyo tugiye twumva haje indi modoka y'umusirikare utazwi tutigeze tumenya. Arazubwira wari uyoboye cya gitera ati murica aba bantu namwe murapfa. Tugiye twumva za modoka zose ziragiye, twumva za modoka zigiye uko zagize gute zaje. Kiliziya yari ikinguye, nta wafashe ibuye ngo abarwanye, ntawe wagiye kudiskita nabo ngo yigure. Twaretse ijuru ari ryo rihagarara. Uyu munsi ijuru nihagarare kuri buri wese muri mwe. Uyu munsi Imana nivuguruza ikibi kiri ku mateka yanyu. Nimugarukire Imana muyishengerere, ntacyo muzayiburana. Ako kanya niho nyuma yaho wa mupadiri arabyuka araza ava hahandi nyuma y'igihe ashaka byabaye arabibura. Araza akambaza ati nge byagenze bite? Ntabwo se wowe mbwira byagenze bite? Twese nta wari ufite igisobanuro n'igisubizo. Nyagasani yiteguye kugukurira igisubizo ahantu utazi, kuko ari Imana iri mu ijuru. Ni Imana izi amateka yawe, ni Imana izi ibyawe byose. Ntabwo ari Imana wowe urema, ni Imana yagize ite yakuremye. Si ngombwa kwibwira byinshi, ni ngombwa kuyirundurira wese, gushengerera ngicyo. Nagira ngo mbabwire ngo ikintu gikomeye kindi mbereke gushengerera nanone. Mve kuri ibyo mbabwire ko umunsi umwe ibiryo byabuze. Urumva abantu bari benshi, ibiryo birabura. Abantu bamara umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu batariye, kandi harimo n'ab'inkomere, harimo n'abashaje n'iki. Nuko hanyuma none padiri araza arambwira ati nge ndabigenza nte koko? Ubuze koko Nyagasani arabona aba bantu bazicirwa bagapfira hano, bagire biri inyuma, bagire n'inzara iri imbere. Genda ubaze Yesu. Nireka ngende mpagarika amaganya no kwibaza ngo turabigenza dute. Mpagarika amaganya kuko ako kanya twese twari tumaze umwanya tuvuga ngo dukora iki, turakura iki, turabigenza dute. Hari aho ugomba kugeraho ugahagarika amagambo yawe, hari aho ugomba kugeraho ugahagarika ibitekerezo byawe, ukareka Imana ikaba ari y'ibiki. Imana n'igisubizo. Hagarika. Uribaza byinshi uzahindura iki? Urashaka kubona se, murashaka kwerekwa abantu b'Ikristo b'iki gihe musigaye muri abantu bashakisha ibitangaza by'ako kanya. Ibyo ngibyo n'abapfumu ba Farawo barabikoraga, bahinduye inkoni zabo inzoka, ariko iya musika zirya. Ntimugashaka ibintu bihutiyeho, ntimugashaka ubuzima bwa jugujugu. Yesu ngo dore ngo ndashaka umugabo imyaka irarenze ngo nirenga ngo wibane nzibana. Urajya he? Ngo Yesu narakubwiye ngo ubu ngiye mu butayu ngo numpava utanshubije ngo uragatoye. Ibyo nibyo ni uburyo bwawe bwo kuvuga. Wenda urananiwe, Imana ibibibona, ariko isubireho. Nagira ngo mbabwire ngo icyo gihe ibiryo birabura. Ndagenda njye imbere ya Yesu nti Yesu abana bawe barapfuye, turabigenza dute? Kubera ko icyo gihe inzira zose ziza kuri paruwasi zari zifunze. Noneho ndasenga ndagize ariko Yesu yavuze ko ari umugati w'ubuzima. Njya mu ivanjiri ya Yohana ntangira kujya imbere y'isakramenti. Yesu nibyo urabagaburira yewe?
nuko ndangije mvuye aho mpita ngenda ndanoshya abantu bari baraho, mbwira abahereza nka bya bindi byo mu bukwe bw'ikana, abavandimwe twari kumwe, nimushyira amazi ku ziko tugerageze Yezu. buriya se ntabwo ari nababwiye ngo tugerageze Yezu, narabwiye ngo nimushyira amazi ku ziko. Bati nibyo, bati banga dushyireho amazi angana iki? Twatekaga mu ngunguru 5, mushyire mwuzuze za ngunguru zose. Nsubira imbere ya Yesu, bati buriya arabyeretswe, kandi nta gisubizo nari mfite namba, ntacyo nanjye narinzi, ariko narabibabwiye nkizwa n'amaguru ndirukanka, mpita nongera ndapfukama imbere ya Yesu, nti Yesu ndari gukoreye amazi ko bayashyizeho urabigenza uti? Ariko ndakomeza nawumbwira ngo uri Yesu, uri Yesu, uri Yesu. Hari aho ugomba kunamba kukwemera abakristo bavandimwe, ugabwira Yesu uti uri Yesu, niyo waba utamarira. Uri Yesu sinzakuva, uri Yesu nubwo nani, uri Yesu nubwo narushye, uri Yesu nubwo nabuze igisubizo, uri Yesu uri umukiza n'umucunguzi. Barangije ngiye kumva nkategereza, ariko ko nta kwishwe k'igisubizo numva. Ngiye kumva numva umuvandimwe ari yakinguye sakristi yarinjiye, nitwara neza nkaho ntamureba ngo agire ngo natwawe, naho ndi imbere mu kibazo. Mbega urugamba rwo kwemera ukuntu rukomeye. Nuko ngiye kumva numva nkozeho, arambwira ati nge y'amazi yakamye. Yababa we nikambayeho we Yezu, mbaye umuteka mutwe noneho. Bose barigiye kuvuga noneho ko bya bindi najyaga nsenga atari byo. Nariko ndaceceka mu mwanya muto, ndongera nibuka ngo ndatuza, agira ngo rega natwawe kandi ubwo nashobewe. Ariko ndongera ndagaruka ndamubwira nimwongere mandi. Ati niko kubwiye ari igihe Imana ikunda kureba, abantu bakunda kureba ikinamico cyangwa kuyitega amatwi. Ngira ngo hari n'igihe Imana ireba ku isi gashaka kubona agakinamico nkako, kugira ngo irebe ukwemera kwacu ko kumeze. Noneho bayongeramo, ngira Yezu nti Yezu wakabyarawe, ko cyagihe wadukuye hariya, cyagihe wadukoreye biriya, cyagihe wakijije umuntu byirebe, watweretse na yandi arakama. Baragaruka barambwira ngo nayo yakamye. Yawe bose nkumva nacitse intege, ntimugahinyuke ku cyemezo mwafashe imbere y'Imana. Nicyo nshaka kubereka, ntimugahinyuke ku cyemezo mwafatiye hehe imbere, ntimugahinyuke. Mujye mureka ibihe bihinduke, mujye mureka abantu bahinduke, ariko muzibuke ko muri imbere y'Imana itagira idahinduka. Bakristo ntimukivuguruze ku mugambi mwafashe, ntimukivuguruze. Se kibiho rishaka ngo biranze ngo bivemo ikakwereka ibiki byose, oya. Noneho birangiye ku nshuro ya 3 bongera mandi. Noneho nza kwibuka ntireka nisuzume, nyagasani niki cyaba gituma ibi bintu bitaba, haba hari iki? Muzi ko Yonasi hari ahantu yageze hari isuzuma, aravuga ati wasanga ari nyuri mutera umuhengeri, nimunjugunye mu mazi mwe murokoke, aho kugira ngo abari mwe murohama. Ako kanya nabigenje gutyo, nabwira ngo muzi n'ikindi. Numvise natangiye narebye isengesho ryose nakoze muri ayo masaha 2 cyangwa 3, sanga igihe cyose navugaga ngo Yesu, baragira ngo ndi umuteka mutwe, baragira ngo iki, barambona gute? Ni nkaho igikorwa nari nakigize icyanjye. Muzamenye ko igihe cyose muzizirikaho mwishakira ibisubizo byanyu muzahomba. Murekura Imana iba ibijyaye. Noneho mpita mbona Roho Mutagatifu anyeretse ngo Gérard icuze icyaha cyo kwikuza. Icuze kwikuza, icuze kwiyemera, icuze kugira ubwoba. Kubera icyo ufite ubwoba? Noneho ndangije mbwira Imana nti nyagasani mbabarira,
kandi ndagira ngo nkubwire ngo aba bantu bari hano niki nabawe. Uzi uko bazarya, uzi uko bazabaho. Niba ugennye ko barya bararya, niba utagennye ko ntibarye, njyewe nzakomeza ngo ushengerere nk'Imana. Ntimugakunde ubukristo buvuga ngo Imana nitabigenza itya ngo ntabwo izaba ari Imana. Ibyo ni amasengesho ava mu barokore n'amadini y'ibyaduka y'uyu munsi. Imana ni Imana iteka, kandi Imana ni nziza iteka ryose. Ndangije kubivuga nabonye igitangaza, ndabirekura byose, ndavuga ngo nashaka kame, niba ashaka baze kumbwira ko byanze, Yezu ibiba byose ngize nte ndabyakiriye. Yo Roho Mutagatifu n'abamanukireho abaha ingabire yo kwakira ibintu byabananiye kwakira. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho w'imbaraga, ngwino ubohora abantu ku mugambi yabo, ku gushaka kwabo, ku buzima bwabo, maze buri wese yakira ugushaka kwawe, areke wowe Mana bari wowe wisobiriza. Ndangije kwakira nabirekuye, ntegereje ko baza kumbwira ngo wenda nayo yakamye, kandi nkavuga nti okay, tubishimira Imana, ndasingiza uko byagenda kose. Ngiye kumva numva nanone wa muntu ukingura aragarutse. Nari nabyakiriye nta bwoba nari nkigize nte nari ngifite, numvaga noroshye, numvaga ntuje. None hahita arambwira ngo ye ibiryo birabonetse. Ntibitenze bite? Mpita nsohoka ako kanya nirukanka, sinzi niba nari ngifite n'ibiro cyangwa naragendanga nk'agashashi, kuko nashatse kurira ngo mpobere Yezu, mubwire ngo Yezu kuki nemeye kuva kare kose. Mbega gutinda kwemera ukuntu bikerereza byinshi. Yezu yatonganyije abigishwa b'inshuro nyinshi, kuki mutemera, kuki mutagira ukwemera. Imana Roho Mutagatifu nisendereze muri buri muntu wese uri aha ngaha ingabire y'ukwemera. Saba ingabire y'ukwemera, uzabona ibintu bishoboka utaruzi uko bizashoboka. Ako kanya byagenze bite? Hari umuntu yarari mu mujyi umwe, urabyumva, agiye kumva yumva ijwi ry'Imana muri we riramubwiye ngo, yari umucuruzi w'imyaka, fata dayihatsu yawe upakiremo imifuka ingana gutya y'ibishyimbo, upakiremo imifuka ingana gutya y'umuceri, ujyane mu Ruhango. Umuntu aravuga ati reka da, ntabwo yari asanzwe asenga cyane, ntabwo yaramenyereye kumva ibyo by'amajwi. Arangije ati reka da, menya nasaze. Arakomeza yumva icyo kintu kimuri mu mutima. Ako kanya ashaka gufunga iduka rye ngo yigendere. Amaze kufunga iduka rye, yagiye kudemara imodoka ye, yanga kuvaho. Yarayitwaye, ageze imbere y'irembo rye yanga kwinjiramo. Aravuga ati abura amahoro, aragaruka ibintu abishyiramo. Arangije jugujugu, uwo muntu niwe waje, arangije ageze aho Roho Mutagatifu aramutwara nk'uko Imana yatwaye bya ibikona bivugwa mu gitabo cya mbere cy'Abami umutwe wa 17, ibyagiye kugaburira Eliya mu butayu aho yari yibereye. Inzara yamwishe, Imana imwoherereza ibikona. Ibikona ni ibyiyoni, bitwara umugati mu kanwa ntibyawurya, biragenda bihushyira kuki ko iruhande rwa Eliya, biraguruka birigendera. Imana izagukorera igisubizo witinya. Imana ifite uko izakugenza wiburanirwa. Imana ifite uko izakwiyereka mu gihe cyayo wihuzagurika. Shengerera. Ako kanya yaraje niwe wa Clarkson nyako, avuze ihoni, afite ubwoba adagazwa. Ati hano haba ariho mwaba mukeneye umuceri, mukeneye n'ibishyimbo. Abari babibonye bamwakira nikaze bati singizwa Nyagasani. Abo nibo baje kumbwira bati Mana yawe, ya Mana ushengerera iradushubije. Nanjye ndavuga nti Mana, uri Imana nziza iteka ryose. Ibyo byagiye kurangira
Imana ikoresha undi muzungu wari uri muri Croix Rouge, aragenda azana Croix Rouge, bamena ibintu aho ngaho. Noneho n'abajyaga baza kudutera tukabayorera amasaradini, muceri, tukabagaburira, bakagenda bati tuzagaruka ejo, twari dushonje. Ngaho nguko sinjye wahera. Amezi 3 twayamaze mu gihe nk'icyo. Reka ndangirize ku buhamya bwa hano, kandi ndarangiriza ibyo ngibyo. Naje hano mu by'Imana, nakiriye uyu muhamagaro n'ubu butumwa bwo gutangira iriyogeza butumwa rivugurura ukwemera rigakiza ibikomere. Ntabwo nari nzi ibyo ari byo, sinanabyumvaga, n'ubu sindabyumva cyane, ariko numvaga hari ikintu Imana insabye, kandi nkabwirwa n'abashumba ba kiliziya ngo ibyo bintu wumva si ibyawe, ni ibyande, ni iby'Imana. Kiliziya irabikeneye. Ngiye kubona mbona rimwe umwepiskopi aranzanye, arambwira ati, aranzana aha ngaha, arambwira ati dore aho uzakorera ubutumwa naha, tangira. Anyinjiza hano, hari ikiguta, hari igihuru. Iyi nzu yari yarasenyutse, hariya hepfo hari ibigunda, nta kintu nta buzima bwari buhari. Araza inzanye mu modoka anshyira hano, ntegereza ko ambwira ati cyakoze nkwemereye n'umufuka wa sima. Shwita. Ntegereza ko ambwira ati nzagaruka ngushakire wenda abantu arigendera. Andekeye Imana. Nahagaze hirya y'icyo giti, ndabyibuka, icyo giteye aho ngaho iki ngiki mureba. Ndarira, ndapfukama mbwira Yezu ngo Yezu, ni wowe twagendanye, ni wowe nashengereye, ni wowe twamenyanye, ni wowe nakoreye, ni wowe. Ndabizi ko ubu butumwa bwanjye butazumva aka kanya bugitangira, ariko nakiriye ugushaka kwawe, kuko nakwemereye ngo uzankoresha icyo ushaka cyose, uzanjyana aho ushaka hose, ibyo uzangenera byose ndabigushimiye, kandi igihe cyose uzabona nshobora kwikuza, uzanshyire mu buryo butuma nshishwa bugufi. Icyo rero nagira ngo mbabwire, muri rya shengerera ndapfukama, ndashengerera, mbwira Imana ngo urahari nk'Imana, kandi nkumva ha hantu umuntu wese Roho Mutagatifu azahayobora akahaza, azahabonera ikuzo ry'Imana. Nimurebe ko nyuma y'igihe gito cyane ubuhamya bwo kubohoka buhatangiwe, ubuhamya bwo gukizwa ibikomere bwahabereye, ubuhamya bwo gukira uyu munsi. Nagiye kubona mbona ikado ya mbere nibwiriye Yezu, namubwiye ngo Yezu, niba nje aha ngaha